Je nagize agahinda kababaje kanateye n'ubwoba kumva umuntu w'umubyeyi umwana we yicwa akabaza aho yajugunywe ntatanga amakuru ngo akurwemo ahubwo je namubaza akajya yicara ndindagiza kandi hejuru y'ibintu azi n'ikimenye imenye umugabo we yabaga kwiyobariyeri umugabo we nkubwira ko ingene Vinani yabaga kwiyobariyeri bigaragara ko yagize uruhare no muri aba bantu bajugunywe mu mwito wa leta ahubwo sinibaza impamvu abo bantu batatanze amakuru kugira ngo iyi mibiri ikurwemo ishyingurwe mu cyubahiro Ni mu gikorwa cyo gushakisha imibiri y'abatutsi bazize jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 bajugunywe muri wese ziherereye muri uyu mudugudu w'indamutsa mu kagari ka Tetero mu murenge wa Muhima aya makuru kugira ngo amenyekane byaje gutangazwa na Nkurunziza Thomas akaba umuhungu wa Nyirashema Annonciata Nkurunziza Thomas avuga ko nyuma yo kumenya ko mukuru we nawe wazize jenoside yajugunywe muri izi wese ngo yakomeje kuzajya bibazanye n'umubyara ngakaruca karumira ariko ngo nyuma yuko bagiye gusangirira urwabitoki mu kabari nyina yaje kumwerurira ko mukuru we yaje kujugunywa muri wese ndetse ngo harimo n'abandi batutsi bagera muri 14 bivuze ko ngo aharimo gushaka imibiri hari imibiri 15 y'abatutsi biciwe kuri bariyeri yari iriho na gutiya akaba ari umugabo wa Annonciata ahari iwacu akaba ari kwa mama ariko akaba umugabo watari data nge mvuka ku kibuye mama yaje gushaka inaha nsigara ku kibuye jyewe urabona intambara wa imba ku kibuye intambara imaze kurangira aho nziye nibera mu buzima busanzwe sindakunze no kubaha ariko aho nziye kuhabera nza kuganira na mama tukagana hamwe zane ariko mama ku mukuru wanjye yabaga ha kandi ukabumbwira ko ufite amakuru ko yapfuye akamara iminsi 3 atarashira mu mwuka wambwira irengero rye akajya ambwira ngo bamwicira farasheri ngo tingatinga ngo iraza ngo iramuyosha ngo iramujyana bibaho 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 noneho rimwe buriya niyo mpamvu bakubwira ngo inzoga ni nziza rimwe tujya muri kari akabari gahariya turicara tunywa inzoga tumaze kunywa inzoga agiye na mama umbyara genda ikironda mfura cye ubwo iyo mfura niwe mukuru wanjye ariwe waguye hano yitwa muri Gande Ciel mama mumubajije arambwira ati rero mukuru wawe yaguye hariya anashyinguwe hariya ariko nanze kubivuga kubera ko nagira ngo batamfungira umugabo none namaze kubimbwira ndamuganira amakuru jyewe ntago nzayihererana ntago nakumva ko mukuru wanjye yaba yaraguye hano ngo mujye mumutera intebe hejuru mu mwicare hejuru buri munsi ndamubwira nti rero giye kubivuga yego nahise mbibwira inzego z'ibanze ni ntanga amakuru yuko gahunda imeze n'ukuntu harimo abantu biciwe kuri bariyeri yabaga hariya amakuru nahawe na mama umbyara yambwiye ko ari abantu 15 harimo na mukuru wanjye witwa Murigande Ciel nawe akaba ari muri aba ngaba bajugunywe mwizi tuwarete zabaga hangaha je nagize agahinda kababaje kanateye n'ubwoba kumva umuntu w'umubyeyi umwana we yicwa akabaza aho yajugunywe ntatanga amakuru ngo akurwemo ahubwo je namubaza akajya yicara ndindagiza kandi hejuru y'ibintu azi n'ikimenye imenye umugabo we yabaga kwiyobariyeri umugabo we nkubwira ko ingene Vinani yabaga kwiyobariyeri bigaragara ko yagize uruhare no muri aba bantu bajugunywe mu mwito wa leta ahubwo sinibaza impamvu abo bantu batatanze amakuru kugira ngo iyi mibiri ikurwemo ishyingurwe mu cyubahiro mu gihe turimo kwibuka ku nshuro ya 29 jenoside yakorewe abatutsi aha hakaba hari hatuwe ndetse hakaba nta n'uwahimutse dore ko Annonciata nubwo yatandukanye n'umugabo we uzwi ku izina rya Ngutiya ariho yakomeje gutura twamubajije icyatumye adatanga amakuru y'uko hari abatutsi baba barajugunywe muri wese zari ziherereye muri aka gace hakaba hari n'abariyeri yadutangarije ko nawe ngo aya makuru atayamenye ngo kuko nawe yari ari mu bahigwaga rero ntabona mbizi narahigwaga nanjye ndi umusikapi ari nihishe nta mu byo ibyo nabyiye mbizi yewe sinzi ukuntu ubu ngubu aho yabikuye yabikuye kubera inzu zanjye ashaka kunyumbura nta kindi umwana naramubyaye ariko aranzeza imitungo fanta nta nkumanga ngira mu mutima wanjye n'imbere y'imana ntacyo nishinja n'imana ntacyo nshinja ku ruhande rw'abaturage bavuga ko ngahani n'aya makuru yaje gutangwa nyuma y'ubwumvikane buke bwagaragaye hagati ya Nkurunziza Thomas ndetse na nyina umubyara bitewe n'amafaranga ngo umujyi wa Kigali wababariye
kuko hano hagiye gucishwa umuhanda nyina yamubwira ko ngatazigeramo ku mafaranga babariwe asaga miliyoni 24 niko kugira uburakari na watanga makuru ko hano hatawe abatutsi bishwe muri genocide yakorewe abatutsi mu gihumbi kimwe 1994 ngo kugeza kuri ubu batarashyingurwa mu cyubahiro. Aya makuru uyu muhungu yaza kuba yazi batagombye gukimbirana kubera amafaranga y'amazu bagiye kubaha aba yarayatanze. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muhima Mukandori Marie Grace wari witabiriye igikorwa cyo gukomeza gushakisha iyi mibiri avuga ko biteye isoni n'agahinda kuba abaturage bari bazaye amakuru ariko bakayimana nkana ngo dore ko no mu gihe cya gacaca hari haratanzwe amakuru ko muri kano gace hari hari bariyeri yiciweho abatutsi ngo ariko kugira ngo batangaze ko hari amakuru y'uko hari abatutsi biciwe kuri iyi bariyeri bakajugunywa muri wese zaha bakabigira ubwiru. Kunshora 29 abanyarwanda bibuka inzira karengane z'abatutsi zishwa muri genocide ariko abantu bakabana nayo makuru bakayorosaho bakabana nabyo urabona ko hagati y'iyaho imyobiri imyobo yari za toilette urabona ko nta na metero irimo nta na santimetero 50 zirimo kandi zinzu ntizigeze zubakwa nyuma ya genocide zinzu zubatswe mbere ya genocide nta cyahindutse uko hari ameze ni ku uyu munsi hari ugasanga rero abantu bahatuye kuko nta hari umukecuru uhatuye hari nyirurugo uyu munsi twaha amakuru ko batandukanye akaba atuye mu murenge wa Kigali kuri Yanze hari abaturage batuye hano abenshi bari bahatuye ntibigeze batanga ayo makuru. Ikigaragara rero ni uko biradusaba gukomeza kwegera abaturage biradusaba gukomeza kubaganiriza kugira ngo mu by'ukuri bashobore gutinyuka batubwire amakuru yaho inzirakarengane zishwe aho bashyizwe hanyuma dushobore kubashaka tubakura aho bashyizwe tubashyingure mu cyubahiro. Ubwo twakubukaga muri aka kagari ka Tetero mu murenge wa Muhima hari hagikomeje igikorwa cyo gushakisha imibiri y'abatutsi yabarajugunywe mu byobo byari biherereye muri aka gace dore ko ba nyir'ubwite bavuga ko harimo imibiri isaga 15 hakaba hari hamaze kuboneka imibiri ngererwe. BTN TV mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi papi rero bibaye ikirenga rwose ahubwo mwatuvuganira ku buryo umuhanda bawihutisha kuko umuntu ashobora koga gatatu mu munsi ntibikunde bitewe n'irivumbi. Irivumbi ndabona ari danze rwose ryatera malaria n'ibicurane reba nk'ukuntu mba nsakane mvuye mu rugo nateze. Uyu muhanda Karuru Majari uri hamazu y'ubucuruzi ukaba ikigondera buzima cya Gihogwe ndetse n'ibigo by'amashuri yaba ikigo cy'amashuri cya Groupe Scolaire Gihogwe ndetse n'icyo ku Nkuru Nziza yaba abakoresha uyu muhanda abawukoreraho n'abanyura umunsi ku wundi barimo kurira yo kwareka ngo bitewe n'ikibazo cy'ivumbi ryinshi rikomeje kugaragara muri uyu muhanda bitewe na rwiyemezamirimo waje akahamena itaka abeshya ko ngo ari laterite ntanaritsindagire ngo none kuri ubu ivumbi rikaba ritangiye kubagiraho ingaruka. Ikibazo dufite hano rwose mu murenge wa Jari ni uyu muhanda ubaho turyama ni ivumbi gusa abanyeshuri bacu abuzukuru bajya ku ishuri bakarabye babaye neza ariko bagera hano ku ishuri bahindutse ivumbi rero ku gitanda abari ivumbi amasafuriya inkono dutekamo ni ivumbi ni ivumbi ubu byaraducanze byaratuyobeye bose mudufashe mwabanyamakuru umwe ejo bundi bashyizemo imodoka nibi ari abanyamafaranga batereza iyo modoka ntabwo tubizi noneho irazira hatabura pe irazira kubitira atigize ivumbi riraza riratwuzura neza ubu mbese turakorora turitsamura aba bana batoya bajya ku ishuri bakarabye bameshe rwose baba bahindutse ivumbi gusa dore ibirenge uko byabaye urugenda upfutse uti hano ku munwa abenshi twashyubye agapfukamunwa waba wigiye no kuri moto ivumbi rikakugera mu mutwe hari ivumbi riratubangamiye nyine tu keretse nyine haje kaburimbo reba nk'ukuntu mba nsakane mvuye mu rugo nateze usanga kenshi na kenshi byongera amasinezite no ku bantu barwaye nyine indwara z'ubuhumekero bibaye indengakamere twari tuzi ko umuhanda bagiye kuwukora none turabona ivumbi ahubwo ariryo rigiye kwica abaturage b'iyi karitsiye niyo wafungura inzu niyo wayifunga ivumbi ryuzuramo
twari tuzi ngo abo bagwiyemezamirimo bagiye gukora uyu muhanda niyo babona batarawukora ahubwo ntibanyuze imizi imashini ngo rero bibaye ikirenga rwose ahubwo mwatuvuganira ku buryo umuhanda bawihutisha kuko usibye aba banyeshuri batabaza ndetse n'aba baturage twageze no ku kigo nderabuzima cya Gihogwe abahivuriza bavuga ko babangamiwe cyane ngo kuko baguha ibinini ukaba utabasha kubitandukanya n'ivumbi ngahuza kwivuza indwara imwe ugataha wanduye iyindi. Ikibazo dufite ni ikiri ivumbi rya hano bituma duhora turwaje abana inkorora bagahorana ibigripe bidashira. Ni ukuvuga rero ngo umuntu azaje kuvuza nka gripe usanga n'inkorora iziyemo nyinshi. Ubwo rero aha hantu hadutera imbogamizi nyinshi. Iri vumbi ndabona ridanze rwose ryatera malariya n'ibicurane. Nk'ubu ngubu tuva mu rugo dusa neza ukagera nk'aho hepfo ivumbi ryakuzuyeho ryakugiye mu mazuru ibicurane ari byose. Ahubwo icyo mwadufasha nyine ni ugushyira mu kaburimbo nk'uko mwagiye mubivuga. Ugatahana igituntu pe umva ngo twagwaye corona noneho n'iri vumbi ryariyongereye tujya kwa muganga ibinini usanga ari ivumbi gusa. Nicyo kibazo dufite mudukemure ikibazo cy'uyu muhanda. Wumva cyakemuka gute? Ukuntu cyakemuka rero nuko leta yashyiramo imbaraga bakaduha wa muhanda w'umukara. Ese ikibazo cy'iri vumbi no kuba uyu muhanda barijeje ko bwashyirwamo kaburimbo abaturage bakemera ubwitange bwabo ntibikorwe ibi byaba bigeze. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Jari w'agateganyo Ingabire Oliva ku murongo wa telefone yagize ati ejo bari bamenyemo amazi ngira ngo byo wabibonye nyuma aba injeniyeri b'umujyi wa Kigali ya karere rwiyemezamirimo wubaka umuhanda ndetse n'umugenzura supervisor barahasuye bemeranwa ibikwiye gukorwa. Bagombaga gutangira ejo kwa gatandatu kuko bari begeranyije ibikoresho baterite icyo nakubwira cyo bira bitaka byo barabikuramo kuko twarabyanze nene niyo mpamvu bitigeze bisanzwa. Twabonye atari baterite batuzaniye ibitaka ibyo twarabyanze barazana rero baterite kuko bari batubwiye ko barangiza kuyegeranya nziza. Twashyizeho na timu yo kuzagenzura niba koko iyo laterite batuzaniye ari nzima igizwe n'aba injeniyeri batuye mu murenge wacu ndetse n'uwa gatata gukura muhanda tuhuriyeho turi babiri. Hanyuma imirimo biramutse bidahindutse igomba gutangira ejo. Service oda bafite ni ibirometero 3/100. Kaburimbo cyangwa oya ni maintenance kuri laterite. Projet ya kaburimbo mu mihigo y'umujyi wa Kigali batumurikiye mu nteko rusange y'umujyi ni mu kwezi kwa mbere. Ese ku kuba abajya guhahira mu maduka akorera hafi y'uyu muhanda batahana ibyuzuye ivumbi gusa ubuyobozi bwaba bibona mu yihe ndororwa? Ingabire Oliva arakomeza. Byaba birangaye kugira ngo bibe nusu itaka n'inusu y'isukari ahubwo turaza gukora inspection tumenye ibyo bagaburira abaturage bibitse bite. Uyu muhanda uramutse ukozwe ugashyirwamo kaburimbo ntawashidikanya ko ari wo muti waba uhamye w'iki kibazo cy'iri vumbi rikunze kuza cyane cyane mu gihe cy'impeshyi. Dore ko uyu muhanda karurumaje rusibye kuba ufite bino bikorwa remezo hari n'amahoteli ikindi iminara y'amaradiyo n'amateleviziyo akorera ku butaka bw'u Rwanda menshi akaba ari n'aherereye. BTN TV mu muhanda karurumaje ariho mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndinda Hiro Valensi Papi.